nifuza ko yankura kuri aka gatebo nkareba ibindi nkora kuko ndavunika cyane mba numva gatuza kandya ariko nashakishaga uburyo inzira byacamo nkumva birangoye cyane asanga na amafaranga ngenda mbona ayo nkorera hitajya mu byo guteka biranyije urayambira ni byishimo byayishura yambira ntabwo ndi kubimenya kubera ibyishimo byinshi umugore urimo gutitira n'ubu urimo uratitira mu nzu sinabona uko mbikubwira kuko nagerageje kugira ngo nunge amafaranga bikanga hajya mvuga ngo uwite iri zingiro wanshyizeho nzarivaho kuko sinarengaga ku mafaranga 40,000. Yes, reka tubasuhuze bakunze ba Yego TV show. Twizere ko mumeze neza mu cyo zitandukanye muherereyemo. Ubushize nk'uko twabibabwiye ko turi muri gahunda yo guhesha umugisha small businesses z'abantu batandukanye pfa kuba barakuye amaboko mu mifuka bagakora bakajya ku muhanda bakavuga batereka dushabike dushakishe. Ubushize nibwo twatumye twibaza ikibazo tuvuga ngo kubera iki buno buzima bw'agataro ku cy'ubuzima bwo ku muhanda bwa abwo gucuruza ibigori bwo kugira gute mukunda kuba ari ubuzima bwiberemo abadamu ndi kumwe na wa mama hano ubushize twahuye hano mu gatsata niwe turi kumwe kano kanya ndatekereza ko kuri kamera umutuzo Jeannette arimo aramubereka hano dusanze noneho afite imyembe mama tugusanganye noneho imyembe byifashe bite ko ntavo kufite ubushize munsi nagiye voka ndazibura umunsi voka wazibuze njye nyabugogo mfata imyembe bariyo ncuruza eh uturangura imyembe eh nyuma ya cya kiganiro hari umugisha waba warakiboneyeho kiriya kiganiro nabonye cyane barabubonye iyi ama message amafaranga bintu bagiye bohereza n'aho umugisha nashatse uburyo mbahamagara bamwe nomero zikanga gucamo abo nshobajwe nkabohereza message ngo Imana ibahe umugisha igikorwa bankoreye ni ukuri n'icy'umumaro barakoze Imana ibahe umugisha hanyuma se ntabwo havuyemo igishoro ko mbona ukiri hano ku mwana igishoro kirimo ngaho ibaze ko noneho uyu munsi ushobora no gukongeraho kuri cya gishoro abantu bohereje tukareba uko bimera kuri kirimo bampaye nk'2,240 abantu bakoresheje 240 ni byiza rero ko gushima ndetse no kuvugisha uru ukabwira abantu byibuze abantu icyo bohereje bakanamenya ko hari ikintu gifatika cyavuyemo barakoze Imana ibahe umugisha abo nshobajwe nagiye mbohereza message ariko bari abo hanze nabuze uburyo twavugana bikambabaza cyane ariko hari igihe nzagura atake nkabandikira nanjye wabona nyuma y'iki kiganiro umuntu ahise akugurira atake ni ukuri baba bakira gute nakwishima cyane urya munsi naraye naryamye wabasha kuyikoresha warize nari binayimenya kuyikoresha ntarebe wigize ugeraho mu ishuri ugeze mu kangahe garukiye mu wa gatatu primeri cyangwa segonderi primeri umuntu wagarukiye mu wa gatatu abazi kwandika wamenya kuyikoresha hanyuma se ko mbona imyembe ufite mikeya uyu munsi bimeze bite imyembe nayicuruje hasigaye mikeya nyine hasigaye mikeya urumva ko none usigaye ubona n'abakiriya ndababona b'umugisha ni ukuri ubona nagushyize kuri interineti hari icyo byakumariye se byarakimariye cyane abantu bose baba bambwira ngo nabaye icyamamare kandi wari wanze kunyumva unampunga udashaka kumva numvaga ntungwe nase ko wari uje uri umuntu w'umuguzi nazi ikikugenza iyi niyo mpamvu nari mbanje kugira ubwoba numva kwiyakira biranze naho tubwire rero abantu badukurikiye baganirize ubuzima byibuze burimo burahinduka cyangwa nta gihinduka cya ubuzima buri guhinduka twahuye ndi mu buzima bukakaye ngenda nkashakisha imari nkayibura buriya twahuye nta gishoro mfite ari nko gupfudikanya ariko kuva twahura hari icyahindutse n'abana mu kurya byarahindutse nta kibazo hari ibibazo byinshi ndi kugenda nkemura hanyuma nagira ngo tubwire umugabo wawe ugera mu rugo wamubwiye ngo iki abana babaganirije iki kuri uriya munsi nageze mu rugo yari arimo ari guhinga ndamubwira ati rero muye n'umunyamakuru arambaza ati voka nangahe anyegura agakanzu nayinambaye kuko nayinunamye ngiye kuranguza umuntu voka
ahita nda ahita nyagura gakanzu ndegukanda mureba arambaza ati voka nanga ndamubwira ati voka ni iryitanu uransubiza ati voka ni senkana mu izina rya Yesu nago voka yanjye nayigwa atari bukiranguze noneho rero urambwira uti izi voka zose zihagaza ngahe ndakubwira ko nayiranguye nawe nyine urangije uravuga uti ko nshaka kuzigura zose byagenda gute ndavuga ati ntabwo wazigura ngo uzimare ati wowe mbwira igiciro cya voka nihahe kireka ntabwo wazigura zose ngo uzimareho ubwo nyine nagezeyo mubwira ibyiza nahuye nabyo n'uburyo unyongereye igishoro mbese nta kintu namuhishe mubwira ko mpa 30,000 ngo njye ndangura imineke ndangure na voka numvishe nishimye nazavuka nazicuruje neza zanyunguye bibiri ndataha burya bamumagaye nyicaye kuzanyuma nyine masaha 12 nukuri Imana iguha umugisha kubwo igikorwa ukomeje kunkorera hanyuma rero ubwo yagusubije iki mugabo ntabwo yavuze ati uwo musore ni muntu kibwo ntashaka kuntwarira umugore yarambwiye ati ubwo umugisha uyu munsi wabaye iwawe ati ubwo wabaye intoranwa ku Mana ntabwo yabitinzeho cyane gusa mu nzira nyimara kugenda naravuze sura umuntu koko buraya ntekerejeho ate abantu bose bajya acaho mu nzira byagenze gute kugira ngo anceho kuriya nyiyongoza mfate kuriya numva bimbereye urucange ariko ndavuga ati sinatinda ku nzira y'Imana buraya niko byatoranyijwe ujya usenga se ndasenga n'ubejo nayo nagiye mu giterane ndasenga bimwe mu bintu byifuza ujya usengera ni nk'ibihe mama nifuza ko yankura kuri aka gatebo nkareba ibindi nkora kuko ndavunika cyane mba numva gatuza kandya ariko nashakishaga uburyo inzira byacamo nkumva birangoye cyane asanga na amafaranga ngenda mbona ayo nkorera hitajya mu byo guteka n'abana baba bakeneye ikindi kintu nibapfe kukibona ariko ubu none urabona ko hari icyizere cy'uko agataro ushobora kukavaho cyari icyizere n'ukuri nabibonye ko hari icyizere ko nzakava ubuse numara kukavaho inkuru uzajya utanga muri bagenzi bawe ese uzajya wibuka ko wanabaye kugataro hano ku muhanda ntabwo nakibagirwa n'ubwo nakwirengagiza bakikorera hanyuma ubu ngubu umwembe umwe uragura gute umwembe umwe uri kugurishwa amafaranga 2,500 tukaba dufite imyembe ingahe hano hariho imyembe 2,500,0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 00,
hazamo nk'ibihumbi bibiri. Ubuse hari ibindi urimo kurangura cyangwa urimo uracuruza imyembe gusa? Ni imyembe nk'ejo ningenda nkabona avoka n'imineke nibyo nzazana, ariko imari ntabwo ziri kuboneka. Ubu tuba tugenda tukazibura kuko iki gihe n'igihe cya avoka zihunduye. Ibyo mbonye nibyo mfata, inanasi ndazifata, ibinyomoro, mbese icyo mbona kiri bubyara amafaranga nicyo noraho kwirirwa nicaye mu rugo. Rero intumbero y'ibi bintu, gahunda y'ibi bintu niyo kugerageza kureba ko twahesha umugisha business z'abantu, business ntoya ntoya muri buno buzima. Ariko nanone turifuza ko umuntu muri bike abonye cyangwa hawe n'abantu abibyaza umusaruro nawe akiteza imbere. Ubu ndifuza kumenya uburyo ugiye kwiteza imbere, ugiye kubyaza umusaruro ibyo abantu barimo kuguha kugira ngo ukomeze kwiteza imbere, kuko kino kiganiro nigisohoka n'ubundi abantu barongera bagufasha bagira ikintu bakoherereza. Rero ndifuza kumenya ugiye kubyaza umusaruro gute ibyo abantu bagiye kuguha. Ibyo abantu bagiye kuma ndumva nashinga akabutike nkashyiramo ibintu nkava mu muhanda. Hanyuma udashinze akabutike ikindi wakora ni iki? Ushize hari icyo wari wambwiye? Najya no mu isoko kwa Mutangana nkakora. Nyabugogo? Ugakora. Uba wumva rero ibintu wakora ari nk'ibihe, ubucuruzi wakora ari ubu? Nacuruza nyine ibi by'imbuto n'ubundi nkajya ndangura nkashyira muri butu nkakora. Harimo abagenzi bawe bakubonye kuri interineti bakubwiye iki? Abamama wenda munakora akazi kamwe, ese nta bapapa baguhamagaye bakubwira bati kano kazi kawe ntabwo kagahitse rwose mujye mukomeza mu rwane bizagira bigende neza? Bagiye bambwira ngo igikorwa nagiye nkora ni icy'umumaro. Hari abantu benshi byagiye binanira bakajya mu muhanda bakigira indaya, undi akanyandikira mesaje ambwira ko ibyo nakoze Imana ikomeza kubinshyigikira bikaba mu mugisha, atari ko kuva narahuye nawe ngo uri umunyamugisha.
hari igihe ngo wabinkuraho ni nkomeze nsenge nyine bankangurira ijambo nk'iryo wankanguriye ngo nkomeze nsenge ariko nubundi ndasenga ese ubundi wa mugani wawe uti indaya nta bantu baje bavuga bati babasebya babaserereza kuri kano kazi kanyu cyangwa banavuga bati ku kimwe bwe mutaza ngo dukore nk'ibindi kare byo byinjiza amafaranga menshi hari abantu benshi bavuga ngo amafaranga ngo tugenda twamamaza ngo twunguka hari abagatereka bakajya mu buraya ariko baba badusebya ntago wakora uyu murimo uvunanye wavunitse uri mutaha ngo ugiye no gushaka abagabo ntago byashoboka ufite umunaniro rwose ntago ibyo wanabitekereza icyo ubushaka ni amafaranga hanyuma rero njyewe nk'uko nabikubwiye ubushize nakubwiye ko nitwa ese ubundi izina ryanjye yari ryo nitwa Yago Yago nitwa Yago hanyuma rero Yago TV show nicyo kinyamakuru dukorera Yago TV show nicyo kinyamakuru cyacu turashaka kugukorera surprise uyu munsi uratekereza ko surprise tugufitiye ari iyi ntabwo mbizi nabikubwiye tugitanye na bango ndifuza ko ubuzima buhinduka ugatekereza neza uburyo ukwiye gukoresha bike ubonye bikakubyarira ibindi byinshi sibyo kuko birashoboka ko ejo tutazongera kubonana nkajya gushaka undi muntu umeze nkawe icyo gihe rero ndifuza ko bike bivuye ku bantu bike bivuye kuri Yago TV show bike bivuye mu bantu bafite umutima utanga nawe ushaka uburyo ubibyaza umusaruro sibyo hanyuma rero siripuye tugufitiye akira n'amafaranga yambarira umwe mu banyamugisha nkuko nabikomeje kubibabwira no mu biganiro byacu bitandukanye ntabwo twebwe ntabwo umuntu aduhamagara ngo atubwire ngo muze hano muze kudufasha we ahubwo twebwe ni umuntu duhitamo mu banyamugisha tuba twahisemo ku munsi twarangiza tukabagenera akantu gatoya mu buryo bwo guhindura ubuzima mu buryo bwo kublessinga business zabo hanyuma rero uyu nguyu ni Uwihoreye Jeanne niwe twongeye kugeraho muramwibuka ubushize twaganiriye nawe ni umumama wiberaga ku muhanda acuruza agataro ariko turifuza ko ubuzima bwe buhinduka nk'uko n'abandi tuzabageraho kandi nzi neza ko bizaba ndabona Uwihoreye Jeanne yatangiye gutitira ibyishimo biranyishe urayambwira ni ibyishimo byanyishe urayambwira ntabwo ndi kubimenya kubera ibyishimo byinshi umugore urimo gutitira n'ubu urimo uratitira ndi gutitira hano si mu baturage kuko n'abagushungire ntibaza kuyakwaka ntabwo mbizi nyine ntacyo wayabika baza kuyanyoherereza kuri telefone kuki urimo gutitira ni ibyishimo humura kandi Imana izahindura ubuzima nk'uko nabikubwiye ndabizi ni ukuri igikorwa uri gukora ni icy'umumaro naragishimye cyane uri umunyamugisha uko nagiye mpamagara nomero yawe ya telefone nicemo bikamba bazanavuga ati uyu muhungu w'umunyamugisha ari he ngo mushimire igikorwa ari kunkorera biratangaje kuba nagera hanze ko ku munyamahanga akampamagara ntabwo byashoboka naraye ndyamye hasi nigaragura mpereza Imana icyubahiro cyane ni ukuri Imana iguha umugisha uriyumva gute ndiyumva ukundi kuntu ejo pasiteri yaransengeye arambwira ati ibyawe bigiye kwamamara nk'uko umupaka bavuze ngo urafunguwe bikimenyetso natangiye kukibona ntihaye icyubahiro hanyuma aya mafaranga ni 100,000 ni amafaranga 100,000 turifuza ko
uva ku muhanda ndabizi nago ntawusubiramo ngiye gushaka ibyo gukora kandi hamwe no kwizera hamwe no gusenga turabizi ko bizagenda neza ndabizi ubu noneho inkuru uri bujyanira umugabo wawe rero nabana ni agenda nyina mubwira ndamubwira uko byagenze naye ari kuri telefone arayaza dusangize n'imva mutima zawe ukuntu wiyumva muri wowe mu imbere byishimo ni byinshi sinabona uko mbikubwira birandenze ubonye impano we ubu ndishimye cyane birenze sinabona uko mbikubwira kuko nagerageje kugira ngo nunge amafaranga bikanga nkajya mvuga ngo uwite iri zingiro wanshyizeho nzarivaho kuko sinarengaga ku mafaranga 40,000 byageragaho nkahita ngira nkomba akongera agasubira hasi nkasubira ku gishoro cy'10,000 ariko ni ukuri ntera umaze kongeraho niyo umugisha kandi Imana ikongerere nawe mwafatanyije bose Imana ibongerere umugisha amen hanyuma uti ntabwo najyaga mfataho ku mafaranga menshi n'ubwa mbere ufashe amafaranga menshi kuva wavuga sinabikubwiye imyaka ngaho izi myaka 32 32 ubwo ufite 32 n'ubwa mbere ufashe amafaranga 100,000 bagenzi bawe rero bari muri kano kazi bagenzi bawe bakora kano kazi urumva ari nk'iki wababwira n'aba mama benshi barabyaye abenshi bafite abana barera birwanaho kugira ngo abana babo babeho abana babo bige inkomezi yawe yabimeze gutukura inama nabagira ni uko bakomeza gucuruza bagashora bagakora kandi bagakomeza guhamagara Imana yo mu ijuru kuko ari itera amahirwe mu izina rya Yesu bakunamuka mu izina rya Yesu kandi n'ubundi hari abo nanjye nzagenda nkangurira mbabwiriza icyiza cy'agatebo nakikoreranye umubabaro nzengurukana umubabaro ariko nkabwira Imana nti Mana ubu uri kubirebaho uri mu ijuru niwe ufite inzira uzancishamo kugira ngo nkaveho iryo sengesho nabyukaga ndisenga n'injoro mu gitondo mbese nagiye ntabyukaga mbiyibwira nti Mana wambonye ni dore ndananiwe nta kuruhuka mfite kandi abana bagomba kurya mvuye gushakisha ubu rero uzigwatiriza iri zingiro ndiho ndiveho none Imana iri nkweho nihabwe icyubahiro hanyuma amateka yandi amateka wenda abantu batazi waba ufite ku gataro ni amateka ameze gute agataro njye ntakikorera inzara yarandiye cyane ategereza umutware yagiye gushaka akazi nkabona atashye nta mafaranga acyuye kandi nkeneye kugaburira abana inzara yarandiye icyumweru pe njya mu nzu mbura n'ubujya gusaba umuntu kuko nari nabuze intege zo gusohoka ubwo ndangije nyine ndaryama umwana aza kundeba mu rugo w'umuturanyi ndamubwira nti genda ubwire mama wawe ko njye nta mwuka mfite wo kubyuka kuko yari inzara arangije aragenda araza uwo mudamu araza teste waje tukajya gukura ibijumba twaba dufite urumva ndamubwira ati nta mbaraga mfite yahise azazana ifu y'igikoma arantekera amaze kuntekera numva ndahembutse ubwo mu kubyuka nari ntaramenya aka gatebo nza kuganiriza abatura urumva arangije ageze mu rugo anekera igikoma nanywa ndumva ndahembutse umaze igihe kinini utarya icyumweru utarya cyose mfite n'umwana w'amezi 6 ari manyonka numva ubuzima buhagaze ariko niringira Imana yonyine ndavuga ati isaha izagera kuko ngiye ibintu byo kwiyandarika ntabwo nigeze numva bindimo numvaga nshaka gukorera Imana kugeza n'iyi saha ndavuga ati nzakikorera nsenga niba utari Imana itabara nzamenya ko nawe turi Imana nakoreye n'ubu ngenda mu muhanda mba ngenda nkangurira abandi ba mama nkabwira ati aho kugira ngo ufate diporome yo kwiyandarika wafata agatebo tukajya gukora abama bambwiye ngo baranyemereye abandi bakabyanga mbese nkavuga ati ubwo niwo muhamagaro wabo akomeza ariko naje kunamuka twimuka ahantu twabaga tujya ruguru kuri chapelle tuhageze rero undi mumama ahita nkangurira gutwara kano gatebo nkimara kubyara wa mwana nakubwiye ngo nkamazema imyaka 6 bitangira gucuruza ariko kuva namenya aka gatebo sinongeye guhura n'inzara kiba 1,000 nkakibona naba ntakibonye umuntu akankopa
nkishyura ubwo rero narangiza yamara kunkupa nkamenya ko ejo nzajya gucuruza nkamwishyura ubundi nabindi muri make ufite n'abantu burungano rwawe aba mu maburungano rwawe bibera mu muhanda ariko bicuruza oya ntago bicuruza abacuruza ibingibi wapi nabarimo nabarimo abo ngo ubukangurira gufata gatebo se nabakora iki nababari mu rugo bicaye nabari mu rugo bicaye eh nyaboneka mwakwemo ko mukaza tukajya kushakisha bakabyanga Nu, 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 umuntu yari mu murimo akawukora ukunze umuhesha undi murimo mwiza eh ayo ni amateka akomeye ufite kuri kugataro ariko wenda hari n'ibyo dushaka kutubwirira hano ndajya kutubwire muri icyo gihe wahembuwe n'igikoma muri icyo gihe wahembuwe n'uwo muntu wagufashije ariko se icyo gihe utekereza ko iyo yataza kuboneka byari kugenda bite icyo gihe nari gupfa kuko nta muntu wari uri kugera mu rugo Mugabo byari bimeze bite Mugabo wanjye yaragendaga nyine akazi bikanga agahita agaruka mu rugo bikanga Eka turimo turagana ku musozo kubera ko ndabona hano abaturage bamaze kuba benshi bishobora no guteza akavuyo bakagira ngo twishe amategeko tubishaka kandi twebwe tugusanze twicariye ku muhanda turimo tuganira baba baraje hanyuma abantu badukurikiye abarimo kutureba abamama bakora kano kazi ndetse n'abamama bakora uko bashoboye kugira ngo abana babo barye ni iki wababwiye nabo nyine bakomeze bakore bihanganye ntibave ku murimo Yesu azawubaguriraho kandi abakure ku gatara abashyire ku kintu gikomeye nabo bave mu muhanda bajye mu isoko Nose ko nabonye hano hantu mu gatsada habari abantu benshi bano bantu bose bafite akazi cyangwa harimo n'ababa aba harimo abagiye bafite akazi abamashakisha ibiraka nyine ubu ngubu umugabo noneho nabona uhingutse mu rugo ntari bugire ngo wa munyamakuru wamubwiye hari ikindi ashaka mu muryango ya nago iyo ngesa yinziho azi ko ndi umwana mwiza nago yabitekereza mwatwihanganiye ko dusoje mama niba uri umu mama wakubashye umu mama mugenzi wawe tukaganira niba uri umu mama uzagaciro agaciro ko kubyara wakwihanganye ukareka kudusakuriza tukaganira n'umu mama mugenzi wawe ugasoza Oya turimo turabigusaba. Turimo turabigusaba. Niba uri umu mama ukabuza agaciro ko kubyara no kuba umuntu yicaye hano ari macuruza ku muhanda ihangane tuganire nawe. Eh bikurikirana. Hanyuma hariya amazina ni Jeanine. Uwihoreye Jeanne. Uwihoreye Jeanne. Hanyuma abantu badukurikiye bagiye kongera kugira icyo bagukorera ariko ndifuza ko uzahita uva ku muhanda agataro ukakareka hanyuma ugahita ugenda ugashaka ikintu ukora ukazampa message umbwira uti ngwino tuganire noneho dore aho maze kugera ubundi nicyo nshaka ndashaka ko ikindi kiganiro ubu ngiye kujya gushaka abandi bantu bameze nkawe ikindi kiganiro rero nzasange wariyubatse nzasange ufite akantu gafatika nzasange utakiri ku gataro hanyuma tuganirize abazaba baragize n'icyo bakora ndetse barimo kukureba kano kanya sibyo nzabikora okay. Ngaho rero abadukurikiye icyo wabasaba ni ijambo wumva ufite wababwira ubundi twe dusoza icyo nabasaba uwitanze wese Imana imuhe umugisha kuri iki gikorwa cyanjye wagiye anyohereza amafaranga kuri message yarakoze Imana imwongerere umugisha kuko igikorwa bankoreye ni ubwitange Imana ibyumve ko mbasabiye umugisha ubaremere yongere aho bakuye ni ukuri yongere hanyuma rero aya ngaho yongere kuyo bakorereje ushakemo igishoro gifatika utangire ukora ibyawe Imana ikujya imbere kandi warakoze kuba inshuti y'aka kazi warakoze kuba inshuti y'uyu murimo uyu murimo niwo utumye ubona undi ugiye kujyamo nongera gukangurira n'abantu badukurikiye ko
umurimo urimo ukora ukunze ukore nta bunebwe kuko uwo murimo urimo birashoboka ko wazaguhesha undi murimo mwiza wakoze cyane yego ikintu nakufasha kugyanga n'amafaranga batayakwaka ni iki rero ndabona bimeze Yes, reka mbashimire cyane mwebwe mwakomeje kubana natwe kuva tugitangira kugeza ano magingo. Hanyuma rero urabona ko hari ambiance y'abaturage hano mu Gatsata. Mama yamurenze no bari maratitira. Ntabwo arimo kubyumva ariko byose ni muri gahunda twiyemeje yo kugira ngo tu blessing business z'abantu batandukanye kandi byose ni umugisha turifuza ko byibuze twagira ikintu gito tuzajya dukora kuri business z'abantu hakagira igihinduka hanyuma rero reka mbashimire cyane mwe mubana natwe mukomeza kudusengera umunsi kuwundi Imana ibahe umugisha ntabwo duhagaze ahubwo turakomeje kugira ngo abantu bakomeze guhindurirwa ubuzima mu buryo bumwe cyangwa ubundi birashoboka ko waho umuntu igihumbi kikamuhindurira ubuzima birashoboka ko waho umuntu ibihumbi bitanu uwo munsi akarya birashoboka ko waho umuntu ibihumbi icumi akagira icyo bimumarira mwakoze kubana natwe reka mbashimire cyane Imana ibahe umugisha.